Waba warigeze kureba ku ntoki zawe cyangwa se waba warigeze ujya ku bantu bize ibintu byo gukorerwa massage n'ibindi n'ibindi n'ingororangingo? Mbese waba uzi umumaro w'urutoki rwawe rwitwa nyangufi nyirazo? Kurikira iki kiganiro maze umenye ibanga ku bijyanye n'intoki zawe. Hari urutoki bita meme, mukuru wa meme, musumbabyose, mukubitarukoko na nyangufi nyirazo. Meme. Meme rero, urutoki rwitwa meme rugaragaza ko rugufasha iyo wagize ikibazo cyo kurwara umutwe. Rufate urukandakande nk'iminota nka 3 kuri 5, noneho urureke. Ibi bizagufasha kugira ngo igifu cyawe gikore neza kandi uruhuke mu mutwe. Mukuru wa meme. Meme, iyo mukuru wa meme ugaragaza iyo wahuye nk'ibintu bigutera gucika intege. Abantu bizeye ibyo bita therapiste mu ndimi z'amahanga bavuga ko ngo urwo rutoki iyo urufashe narwo ukarukaraga, ukarukorera massage nk'iminota 5, nabwo uba wumva uruhukiwe. Urutoki twitwa musumbazose. Musumbazose akenshi iyo ufite umujinya, wababaye, hari ibintu byaguteye, ibyo rero iyo urufashe narwo ukarukorera massage rugabanya kwirukanka kw'amaraso, noneho ukarukaraga nk'iminota 3 kuri 5, narwo rugira icyo bigabanya mu myitwarire yawe. Mukubitarukoko. Mukubitarukoko rwo iyo uri gutekereza ibintu bitari byiza gusa, narwo rero urarufata ukarukaraga inshuro nyinshi mu minota 3, hagati y'3 n'5, uba wumva nanone uruhukiwe. Noneho urwo bita nyangufi nyirazo rwo, nyangufi nyirazo narwo rugaragaza ko wowe uri kwitekerezaho cyane gusa. Narwo iyo watangiye kwitekerezaho cyane gusa, urufate urukarage, ukuremo inkweto, wicare ahantu runaka, ugerageze kubikora buri gihe cyose ibyo bikubayeho, uzabona ingaruka nziza. Mu kiganza hagati. Mu kiganza hagati rero naho hagaragaza ko iyo uhakanzekanze, uhakanda naho bituma ugira igifu cy'imikorere myiza, kigira imikorere myiza, amaraso agatembera neza. Ubwo rero iyo ubikoze gutyo bigira icyo byongera. Iyo rero ufashe amaboko yawe ukayahuza nk'aho ugiye gusenga, ikindi byo nabyo ngo bifasha amaraso gutembera neza. Gufata muri ubu buryo nabyo ngo byoza ubwonko bwawe, bigatuma umutima ukora neza n'impyiko. Aha rero turabaha akanozangendo. Intoki zawe iyo uzifashe gutya bigenda gute? Iyo uzifashe gutya nabyo ngo bigabanya ubushyuhe bwinshi waba ufite. Waba warigeze ugerageza ibi ngibi tubabwiye? Niba rero waragerageje kubigerageza, utubwire muri comment ndetse utwandikire. Murakoze.